Ariko none nasanze urimo udatungura. Gahe wamvuye inyuma. Uzi abantu njyewe nsetsa. Winyasama ako se Uzi abantu wanze nsetsa umudugudu wose n'umurenge wa Jari wose, aho nje bose basigara baseka. Noneho iyo mvuze no ahera ko amukora ku jisho. Ari gitanga, ntabwo ibyo bintu ari sawa. Fata. Dukeneye akavidewo kanjye Fata. na Regisi. Twagiye. Aho siko Regisi dukundana. Agishe. Kareka ntabwo dukunda. Twagiye. Are. Ngo nganiriza. Are, Twagiye, ntabwo twagiye. dukundana. Nganiriza, turakundana yahoye cyane, hashize imyaka 62 dukundana. Oya. 62. Ngo twagiye bya Oya, bindi ntabwo bise. nshaka burage, Are, ntabwo Twagiye. dukundana. Watwigiye cyane. Ntabwo dukundana njye nawe. Nayo nabyageza. Urakoze kunyibutsa, n'ubundi njya mbyibagirwa, ariko hari ahantu nabyanditse mu gakayi. Ariko Are, uba uri kumbabaza. Yego. Ni gute wifata ukibagirwa ko njye nawe Wowe nawe wagira ngo uri umurwayi w'amatiku. Ubu ngubu njyewe nkubwiye yuko nabyibagiwe, byagushimisha? Ahubwo nahita niyahura. Chéri, ibyo ntabwo ari sawa. Ibaze wibagiwe ko dukundana. None se wowe kuba wabyibagiwe? Ni handi yumva ngo umuntu bwakeye yimanitse. Nawe rwose uba uje ngukumbuye, ariko Yego. bitewe n'ibintu Hanyuma se bitandukanye. Umeze ute? Ariko umeze neza, ndabona udusuka. Umuntu wagusukiye ninde ugusukirije kwa noza kwa Valeri? Barere nawe uramuzi? Ariko uriya mugore nawe, yego, Valeri namuyoberwa n'ukuntu agira amatiku. Uzi ko ushize bamuzirikiye ku kagari bakamuhondagura ngo Ajya ngushana isiga hose igitanga imite mpinduka inzobe mbe nk'akagini. Noneho wagiye kwambarira inyuma y'intozi, undi kwambariraga ku karubanda. Ariko mbari inyuma yanjye. Iyo ujya kwambarira mu muhanda. Urabona ubundi ntuza yangingirije. Nanjye nagukingirije. Ni kumwe n'uwaye umuzungu ku manywa. Ajya hahera ku muntu cyangwa bari guhera ku izuru? Ariko iyo ntozi ubwo si bayikora muri supadi? Ubwo uzi ngo yapfa kuvaho? Eh. Ni ukogaho amazi. Ni ugukubisha umucanga na sitorowaye. Reka reka, ubwo si ubwo umuntu nka wahita uhinduka nk'ifu gahe. Ndaje nsome gahinda. Gira vuba mwana, ubwo uri kwambara Musome. ipantaro, kuko wambaye ipantaro yicuritse, iyo uyambarira umuntu uza. Hano barimo barambara ngo batangire shoot. Ariko bidafata cyangwa ko bifata niyo yanga segonda 5. Jya usuka mu nuza mu ntoki, ushake nk'ikintu usiribanga, ngo wakunda usiribanga amavuta mu mutwe. Ukuntu ari kubeshya umwana, wari igiye kumubwira ngo uriya muntu ni igisimba, arakurya. Yanamurya ariko. Mufata. Uri kumbona? Eh, ndi kukubona cyane. Shansa mutari kumbona, ndi kumwe na Alex Pagasi. Hari igihe ufata. Rero ubutanzazana bino bya hano mujye mumiriza gutya.